ntange message message y'abantu bari hano kuri YouTube bakurikirana YouTube cyane mukirirwa mucira imanza abantu ariko hari nabi imana yatse uburinzi byubahiro byabeshe ibyo bitwaje imana ibishyize hasi kandi imana ije gutwikurura nta kintu ikintu cyose mwakoreye mu rwihisho imana ije gutishyira hagaragara Imana yanyeretse hano kuri YouTube Imana ije kuhakoresha umukwabo hazasigara nabonye umudayimoni ukomeye cyane azamuka aje hano kuri YouTube kuko yakore wa mudayimoni akoreraga mu rusengero muri za nsengero zafunzwe aje hano Imana ije gutwikurura kutwikurura mwajyaga musinda mugasindira mutubara aho tutareba Imana ije gutwikurura nekitangone ta stebonance Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Yegi kazi cyane rero kuri mwese mudukunda mudukurikira twizere ko muri amahoro ibihe byose murimo mushimo witeka kuko ari mwiza kandi ngo mubibaho byose duhore dushima turongeye turagarutse nanone turi kumwe numukozi w'Imana muhanuzi w'Imana kenshi cyane bakunzwe kumvwa ku izina ry'aba prophet n'aba areba ibyo amaso y'umuntu cyangwa se amaso asanzwe yacu atabasha kureba niwe tujye kuganira ahari ni cyane kubwo ubutumwa kubwijwe ry'Imana yumvise agahabwa kugira ngo aribwire abantu bumva ururimi rw'ikinyarwanda ndetse n'abandi hose nge tujye kubana rero mu iki kiganiro nitwa Jean d'Amour Niyonkuru reka tubahe ikaze tunamuha ikaze Fredy natugwaye ikaze murakoze meze neza ndashima imana n'amahoro uwiteka akomeje kuturinda kandi uwiteka aduhagazeho cyane imana umugihe cyo mwijuru iraturinze kandi ikomeje kuduha amahirwe yo kuyivugira ntabwo ari ku bwacu ahubwo ni ku bw'Imana kuko niyo yaduhamagaye niyo mpamvu nkunda kudakunde iko kuntu uvuze ngo profete cyangwa ngo evangeliste nkundi nkunda umuntu umbwira ati ndi umukristo kubera iki tayo kuba iki profete ibyo ndabyemera pe ariko ntabwo nkunda umuntu binyita kubera iki udakunda umuntu wo kwita amatitire hari gya gutera ubwibone hari igihe umwuka w'Imana satana agutera ukagendera ku matitire ukumva ngo ni profete ngo ni pastor runaka byo simbikunda byiza wampamagara evangeliste cyangwa ukavuga ati mukristo cyangwa umwana w'Imana ibyo byanezeza ariko bino bintu biri hanza muvandimwe babikazi nshimiye Imana rero ko twongeye guhura nkishwe n'ibyaha cyangwa ngo hagira ikindi kibazo kivuka Imana ikomeze kwaturinira bivuze ngo Imana iduhetse ku mugongo yego iduhetse ku mugongo cyane tujye kuganira ariko by'umwihariko unaduha n'ubutumwa ariko bariya byose ari kubanza dusengera Imana usengera n'abantu badukurikiye kugira ngo byose bize kugenda neza cyane kandi tuze kuyoborwa nayo yego Imana ishimwe ndanezerewe kubera ko message Imana yampaye bunda keshi ntago njya nkuhamagara kubusa yego niyo nta message Imana yampaye ikambwira ngo nguhamagare si nkaguhamagara ntumfate iyo nyikishije ahandi ntago bigenda nkuko Imana ibishaka ntabwo rero naraguhamagaye ndakubura riturira wabonye ko nakwihamagariye wanyihamagariye singutunguye wantunguye urumva ariko hari yerekwa nari mbifiteho ndavuga ati okay kubuje Imana iguhe umugisha kandi neze kadusengane Imana ubundi dutangire ikiganiro dutangire ivuga butumwa yego mana data twese uri mwijuru uri imana ikomeye nta wera nkawe uravuga bikaba wategeka bigakomera ni wowe twiringiye ni wowe mugenga wa byose uri imana ivuga uri imana ikomeye mana data nzi nikitandone stable mana ishobora byose aka kamwanya mpagaze imbere yawe mpagaze muri aka kanya nta bari njye uvuga nta bari njye ukora uwiteka we reka nkubere mikoro wowe mbokeremo nikitangine stable nyanse ndagushe
takita ngone stabaniance ndagushimiye mana nziza ndagushimiye mana ishobora byose ngaho muri aka kanya reka nkubera gasambuye ukandagireho witeka mwami imana nyiri ingabo nukuri nukuri ngotesha ukoko kwawe gukomeye koko kwawe gufite imbaraga mu izina rya Yesu Kristo mpagararaho mwami wanje witeka mana ishobora byose nsenge abadukurikiye reka batindeho reka ubagure reka mwami imana nyiri ingabo urenge enesta labone kita labone yanse mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye witeka nagushimiye ko hari imirimo n'ibitangaza ukoze nagushimiye ko wihesheje icyubahiro mana ndata wa twese ndasenze mana abarwayi bakize abafite ibibazo bitandukanye barwanirire ele tangone stalabone yase iyi misozi iri imbere y'abantu irumbaraye mana yikureho ene kitandonge ne starabo nagushimiye witeka kuri imana ije gukora ibikomeye ngaho mwami mana mwuka wera wawe ari gukora muri iki kiganiro nimvuga ari ngewe ahubwo bari buvuga reka nkubera ubwato nukuri reka nkubere icyombo wombokeremo reka nkubere mikoro umvugiremo data ubwenge bwanjye bubure ahubwo hagaragara ubwawe ngo ganza kandi utegeka mu izina rya Yesu Kristo amen amen ni byiza cyane rero mwese mudukunda kandi mudukurikira mugiye no kubana natwe tubararikira kuyango mukurikira iyi message mukozi w'Imana yahawe kugira ngo twiyumve twige kandi duhindukire aho biri ngombwa Ferdinand tuguha ikaze ubutumwa wahawe si ubutumwa ujya kuhabwa byari mu bihe bihe wari mu bihe bihe byagenze bito kugira ngo habwe iyi message ituma duhamagara kugira ngo uyitangarize abantu hari ukuntu njya ngira ngo cya abyuka saa 9 z'ijoro yego ngasengera abantu ntabwo nsengera abonzi gusa ariko abonzi biba byiza cyane yego Imana ikama message urumva yewe nuko ubizi nkunda gucisha ubutumwa bwanjye ubutumwa Imana impaye mucisha kuri YouTube mu rusengero yari ubwo mu rusengero yari ubwo umuntu twegeranye ndamuhamagara ariko ubutumwa bwishi mucisha kuri YouTube yewe ndumuvuga butumwa ndumukozi w'Imana nza no kuri YouTube Imana yarambiye ngo harabonatse mikoro ngiye kuziguha rero Imana yambiye ngo ni nkuhamagara kuko yari yampaye ubutumwa ariko mbere yuko mbuvuga ndi gusenga mu kanya mbonye hari abantu byari bimaze bimase byifunze ubuzi ku buzima bwabo birafungutse amen hari abantu bari barabuze akazi hari abantu bari bararwaye uburwayi banga gukira hari abantu bari bari mu bihe byo kubaho nabi no kwambara no kurya nabi mbonye Imana ikingura inzugi ikindi hari abantu bari bafite imisozi y'ibigeragezo ngiye kubona mbonye Imana ije gucinzira ku buzima bwabo mbonye hari umusozi wari uhagaze hari n'abantu bari mu bihugu byo hanze urumva bari bamaze imyaka myinshi barabuze amaviza bari yemwe bamwe bari kubasezerera harabo bandikiye message ngo basubire mu Rwanda bagaruke mu Rwanda bajye no mu Burundi mu bihugu baturutsemo ngiye kubona mbonye Imana itanze viza yego nabo zigiye kurangira Imana itanze viza rero hari imisozi Imana ikuyeho ndi gusenga none ahambibonye none sumvise ko mvuga ngo Imana urakoze yego nibyo Imana yari inyeretse rero hari ibyo Imana ije kurangiza ku buzima bw'abantu impa message rero yarambiye ngo ubwo tujye kwinjira muri gahunda ya message message ya mbere iri muri Yesaya yego Yesaya 24 murongo wawo wa 9 turageza ku murongo wa 10 turekeraho sibyo ntibazanywa vino baririmba ibisindisha bizasharirira babinywa umurwa uvurungana urasenyutse amazu yose arakinze kugira ngo hatagira uwinjira Imana itugirire neza cyane amen anga twumvikane neza kugira ngo mvuge kuri iyi message Imana yampaye ni message ya mbere hari abantu tumaze imyaka myinshi tubwira kwihana tubwira tubabwira ngo mwihane uwiteka araje bakabyanga igiye kirageze kandi kirasohoye uwiteka arambwiye ngo mbabwire ngo muri aka kanya hari abantu inzoga zigiye gusharirira ibisindisha bigiye gusharirira kuko izo nzoga zituma zagize ingaruka zigira ingaruka ku muryango wabo bantu zigira ingaruka ku bana rero igihe kirageze ngo
Imana ije gutuma ibyo bisindisha bimusharirira. Kuko hagiye kuba ikintu kigiye kumubaho n'iki. Abo bantu message yabo bayumve. Nuko bagiye gufatwa n'uburwayi bukomeye. Indwara zituma batazongera kunywa inzoga. Ikindi kandi bagiye mbese hari iby'Imana ije guca ku buzima bwabo. Urumva? Kuko banze kumvira Imana. Imana itugirire neza cyane. Ikindi hari ku murongo waho wa gatoya hepfo turasomye ngo inzugi zirakinze. Reka mbabwire. Hari amagereza afunguwe ku bantu banze kumvira Imana. Kuko akazi bitwazaga Imana iragafunze. Amafaranga bitwazaga kuri konti Imana irayahombesha. Ne kitangone stala abonance. Imana ishimwe cyane. Imana ije guhomza inganda. Imana ije guhomza ne tange ne starabo. Ije guhomza ibyo mwashyize imbere. Kuko Imana idakunda ntabwo ikunda umuntu yambura icyubahiro. Ne talaste bona. Imana ishimwe cyane. Ntabwo Imana ikunda, yaravuze ngo ntabwo izemera ku icyubahiro cyayo igihundi ngo nta n'uwo bazagishyangira. None Uwiteka yambwiye ngo mbabwire, ni iki gitumye mwimika ibintu by'iyi si? Ni iki gitumye Imana yabahaye amazu aho kugira ngo muyakoreremo ibizima, mukaba muri kuyasambaniramo, mukaba muyazaniyemo abagore ba kabiri? Mwese mwibagiweho Imana yabavanye? Imana iravugana nanjye muri aka kanya, irambwira ngo mbabwire, ubwo mwanze kumenya Imana, ubwo mwanze kumvira Uwiteka, ntabwo ndi kubatera ubwoba. Kuko Uwiteka aracyicaye ku ntebe y'imbabazi. Kuko mwanze kumenya Imana ngo muyumvire, nicyo kitumye Imana ibareka. Imana ivuye mu byanyu byose. Yari yarabahaye agahenge, ibibamo ati wenda muzisubiraho, ariko mwararengereye cyane. Hari abantu basambanira mu mamodoka Imana yabahaye, bakazanamo indaya. Ariko barayashatse, barayakoreye, ntabwo gusambana tubishyigikire biremewe. Ako tuvuge ko izo modoka ariko bazikoreye, ari izabo bazikoreye. Ariko ntabwo Imana ibyemera. Icyo ni ikizira ku Uwiteka. Ibyo bintu Imana iri kuvugana nanjye, ifunguye amarembo yitwa gereza ku bagabo bamwe basuzuguye Imana. Hari n'abapastoro n'abavugabutumwa. Imana yatabaye. Kera barasenze, barasenga Imana bavuga ngo nzabagirira neza, bari bafite nza. Urumva? Ariko iyo nza y'Imana do icupa bari kurihira, kuko bwije nuko bukeye. Amarembo arafungutse. Ije kubagira icyo bita kabarore. Ije guhindura abapastora kabarore, ije guhindura abavugabutumwa kabarore, ije guhindura abantu bo muri korari. Abantu bari mu makorari baririmbira ku busambanyi. Ariko bayafunze, insengero bazifunze, ntabwo zose zifunze. Noneho abantu baririmba mu makorari akomeye za Jehova Jire. Bagaca abagore babo inyuma. Reka mbivuge. Hoziyana. Izo se zirafunze. Noneho amakorari ari hasi noneho. Imana ije gukoresha ikosi abo bantu. Iryo kosi. Umugore ararikose. Iryo kosi umugabo ararikose. Iryo kosi ndi mu mwuka. Yego. Iryo kosi netangoneta stebonance. Imana iraje, kandi Imana izabera izinjira mu miryango yabo abana bagiye gusiga. Imana izabarinda. Kubera ko Imana yanze ko abo bana barya uburozi bw'ababyeyi babo. Yego. Urumva? Abo bana Imana yanze ko barya uburozi bw'ababyeyi. Niyo mpamvu igiye kubajyana muri gereza. Ababyeyi babo. Yego. Kandi baririmbaga mu makorari, barabadiyakoni, bari abantu bakomeye imbere y'Imana. Barabapasiteri. Yego.
kuko Imana yabasanze keshi ibasanga mwivuga butumwa ibasanga mbese mu nzozi ariko baranze nongere ntange message message y'abantu bari hano kuri YouTube bakurikirana na YouTube cyane mukirirwa mucira imanza abantu Imana iri kumbwira ngo mbabwire ntabwo Imana yabatumye guca imanza niba umukozi hari umuntu hano kuri YouTube witwaye nabi cungana n'izamu ryawe kuko nudacungana n'izamu ryawe Satani agiye kwinjirira muri ibyo bintu byo guca imanza bituma ucumura ku Mana kuko nabwo Imana irashaka ngo ko twese tubabera Imana irashaka ko duhora dukenyeye kandi amatabaza yacu agahora yaka Imana iri kuvugana nanjye ngo mbabwire ngo hari abana Imana ishyizeho uburinzi ariko hari nabo Imana yatse uburinzi kuko banze kumvira Imana ikindi indi message Imana imaye Imana iri kuvugana nanjye basore n'abakobwa abasore n'abakobwa bagiye gukora ubukwe birinda iki kiri avance kuko avance umuntu uzajya ukora avance uzajya avance si urukumva icyo ari cyo umuntu uzajya utanga avance ubukwe bitari bwaba azaba ashyira umuvumu uwo muvumu uzajya ubakurikirana no kubana babo ikindi abantu abakoze ubukwe barakoze avance Imana iri kuvugana nanjye ko Imana ije kubagaragaza niba batice ngo bapfukame basaba Imana imbabazi umuntu wese uzi ko yashatse umugore we atwite cyangwa bararyamanye unyumve neza ne tangone starabonance hari n'abakoze amakwe baragiye mu bapfumu ngo kujya babarebere yo ko ngo bazabyara Imana iri kuvugana nanjye muri aka kanya netakitandole sabaniyanso Imana ije kubagira kabarore nibatagaruka ngo bace bugufi imbere y'Imana Imana ije kubagira iki akabarore se ko biri kuza ari byinshi Imana ije kubagira kabarore ariko ngo Imana iri kuvugana nanjye ngo iracyicaye ku ntebe y'imbabajutsi nibaze bagira gute bace bugufi basi Imana irababarira ariko nibadahinduka nibatagarukira Imana umuvumo uracyaba ariho kandi Imana izanye inkoni ku buzima bwabo ntabwo ari ukubatera ubwoba abandi bantu kambihanure gutya umurengwe wisha abantu umurengwe wisha abantu Imana iri kuvugana nanjye iyi message Imana irenge irayingaruriye icyo gihe nkuhamagara nayo yari yayimpaye ngo abantu bagize umurengwe abakristo bagize umurengwe abagore bagize umurengwe kuko ngo bagize umurengwe ntibizeye Imana birababaje cyane nibizeye Imana bagize umurengwe netangone sabonance bagize umurengwe none bari gushaka kuzigama ngo bazigamire ngo abana babo ntabwo ariko Imana ikora wowe ujya kuvuka hari uruhare wabigizemo namwe bagabo mvuka Uwiteka avuganye nanjye kuko aba bagabo bamwe bagiye kujya baburiwe irengero Abagabo baburiwe irengero netaste kitangone talabone kiteste boneyanse abagabo baburiwe irengero mugiye kujya mubura abagabo banyu muyoga iyo bagiye kandi nimutagaruka ngo mwisubireho Uwiteka ari kuvugana namwe muri aka kanya Uwiteka arimo aravuga ele tandonge nesta la boneyanse nimutagaruka ngo mwisubireho hari marato mu bukire bwanyu mu buzima bwanyu mugiye gukora marato abanyamwuka basobanukiye ibyo mvuze
mu ngo zanyu hagiye kuba marato, mu ngo zanyu hagiye kuba ku ngufu, hagiye kuba ku ngufu kandi mubaye urw'amenyo ku musozi, mubaye urw'amenyo mu byo mukora. Nestangone talabone kiteste boneyanse. Nicyo gituma Imana igiye gutuma bamwe Imana icishemo ibaciye muri humye, ibacishemo bagiye kujya babyara, babyare abana bafite physical disability, bafite ubumuga, kubera ko mwanze kumvira Imana. Imana ishimwe cyane. Kangaruke kuri ubu butumwa Imana yampaye. Ngo umurwa uvurungana urasenyutse, amazu yose arakinze kugira ngo hatagira uwinjira. Nongere nyisubiremo. Imana izanye umukwabo kandi uwo mukwabo igiye kuzana, kuko twanze ku ariko Imana yarambwiye ngo nitwininira tukagarukira Imana ngo tuzamera nk'abantu b'Ninive. Kuko ngo uwo mukwabo ugiye kuba, uwo mukwabo utumye ibintu byinshi bikingwa, yemwe n'amazu amwe arakinze, yemwe n'abanyeshuri barafunze, yemwe n'utuzi turafunzwe, imodoka zimwe zirakeba kugenda, kuko twahemukiye Imana. Abanyarwanda twanze kumvira Imana. Yewe uri mu gihugu cyo hanze, ndagira ngo nkubwire ngo Uwiteka arashaka ko igihe cyo gukiranuka ni iki ngiki, igihe cyo kwibuka aho wavuye ni iki ngiki. Imana irambwa ngo mbabaze ngo ese kuki mutibuka aho mwavuye, kuki mutibuka aho Imana yabakuye, kuki mutibuka ibihe twanyuzemo, ahubwo mukaba mugifite amoko mu mitima yanyu, mukaba mufite inzangano mu mitima yanyu. Gatuge ku yindi message. Indi message iri muri 47. Yesaya 47. Ubwambure bwawe buzatwikururwa. Ni koko isoni zawe zizagaragara. Nzahora inzigo ne kubabarira numwe. Umucunguzi wacu izina rye n'Uwiteka Nyiringabo Uwera wa Isiraheli. Wa mukobwa wa Bakarudaya we, icara uceceke uje mu mwijima, kuko utazongera kwitwa umugabe kazi w'abami. Imana yarambwiye ngo mbabwire. Uyu munsi ndi guhanura nitonze damu. Twumva maze sinzi impamvu. Niba ari sinzi, ariko Imana ndashaka iri gushaka ko mpanura nitonze ahari. Yego. Ngo ibyubahiro bya beshi, ibyo bitwaje Imana ibishyize hasi. Kandi Imana ije gutwikurura. Nta kintu ikintu cyose mwakoreye mu rwihisho, Imana ije gushyira ahagaragara. Kandi ikindi Imana yanyeretse hano kuri YouTube, Imana ije kuhakoresha umukwabo, hazasigara abantu basenze Imana. Kubavuga butumwa natwe, nanjye ushobora kuba ndimo mu bazagenda. Ntabwo mbizi. Ngiye kuba umukwabo. Umukwabo ugiye kuba kandi bamwe. Atakigaragara kuri YouTube. Yego. Mugiye kuba buri irengero, kuko Imana izanye umukwabo. Kuko usibye no kuba wenda haba umukwabo uri spiritual, uri physical, hagiye kuba n'umukwabo wo mu mwuka. Nabonye umudayimoni ukomeye cyane azamuka aje hano kuri YouTube. Kuko yakore wa mudayimoni wakoreraga mu rusengero, muri za nsengero zafunzwe, aje hano. Abantu bajya guterwa n'aba mwuka wari muri Nebukadinezari, avuga ngo dore baburane yanjye niyubakiye. Muri uwo mwuka ugiye guterwa, bagiye gutera, ugiye gutera, niho Imana izabashyirira hasi. Murumva? Kuko muri uwo mwuka wo kwishyira hejuru, ariko haraba Imana igiye kuzamura. Damu, mugiye kubona abahanuzi bashyashya kandi bari mu mwuka w'Imana, bera n'imbuto. Mugiye kubona n'ukuri Imana hari cano Imana igiye kuzamura mu buryo budasanzwe, hari cano Imana ishyizeho uburinzi bwayo.
Imana ishimwe cyane. Amen. Ngo ubwambure bwabo Imana ije kubatwikurura. Imana ije gutwikurura, kutwikurura. Mwajyaga musinda mugasindira mutubara aho tutareba. Imana ije gutwikurura. Mwajyaga mukubita abagore mukabakubitira aho tutazi. Imana ije gutwikurura. Mwajyaga mwiba mukibira aho tutazi. Imana ije gutwikurura. Mwaryaga musambana mugasambanira aho tutazi. Imana ije gutwikurura. Mwajyaga murya mwiba Imana murya bya cumi mukabikora aho tutazi. Imana ije gutwikurura. Kuko ije kugaragaza ubwambure bwa buri muntu wese hano muri ino minsi. Ibi mvuga ntabwo ari mu Rwanda gusa. Nekitango neta stebonance Imana ishimwe cyane. Nkuko Imana ari kuvugana nanjye ngo mbwire abantu bakoresheje imiti yo mu bapfumu bizeye imbaraga z'umwijima ngo Uwiteka araje kandi aje guhangana nabo. Igihe kirageze k'urukungu Uwiteka ruvangura n'amasaka, kuko hari abantu bo mu rusengero bakoresheje imiti, hari n'abantu bari hano kuri YouTube bakoresheje imiti yo mu bapfumu kugira ngo bamamare. Uwiteka aje kubashyira hasi. Intebe Uwiteka, intebe Uwiteka arayihiritse. Hari abantu b'ibyamamare mugiye kubona bagiye gufungwa bakoresheje iyo miti. Ndagushimye Yesu. Imana ije guhangana n'imbaraga z'umwizima. Hari abantu bari mu bihugu byo hanze, Canada, France, America, n'Ubwongereza. Hari abantu babavumye baravuga ngo ntacyo bazigezaho, kandi babona ko ibintu bitagenda neza. Uwiteka aje kugira ikintu akora. Nesta kitango ne bonesta. Ngo business nizongera kugenda neza, kandi koko arababa bafite ibibazo mu business yabo, ariko Uwiteka aragarutse. Imana ishimwe cyane. Uwiteka hari icyo akoze. Ucyumva ubu butumwa umve ko Uwiteka hari icyo akoze. Imana ishimwe cyane. Imana iri kuvugana natwe. Kandekeraho kera Bibiliya hasi. Imana iri kuvugana nanjye ko hari ibintu Imana ije kurangiza ku buzima bwabo. Imana iri kuvugana nanjye ko hari ibintu byari byarahagaze bigiye hajya mu Cyongereza bita kupending. Pending bigiye ibintu bye byarabaye postponed, bigiye gukomeza, byarahagaze, bigiye kugenda, bigiye kongera byemere. Hari abantu benshi. Ndagushimiye Yesu. Ndagushimiye. Hari abantu benshi bari barabuze urubyaro. Uwiteka afunguye inda zabo bagiye kubyara. Imana ishimwe. Ikindi hari abantu bari bamaze imyaka myinshi basenga ngo Imana ibahe gakondo, ibahe ubuturo. Imana iraba igiye kubaha ubuturo. Hari abo Imana igiye guha amazu. Abantu Uwiteka yambwiye ngo abantu be kwita ku masezerano Imana yababwiye, ahubwo nibite ku iherezo ryabo. Kuko abantu bose bafite irari ryo gutera imbere, ariko ntabwo bashaka kurarikira ijuru. Uwiteka ari kuvugana nanjye ngo mbabwire ngo muhindure icyerekezo, muce mu nzira ishaka ko acamo. Namwe muri kuvumana mwavumye ababahemukiye, birashoboka ko hari abakozi b'Imana baguhemukiye hano kuri YouTube. Bareke bahimbabazi, kuko igihe ngo ni gitoya Yesu aje gutwara itorero. Yego. Ese naza gutwara itorero agasanga ugifite inzangano mu mitima yawe? Yesu naza gutwara itorero agasanga uracyafite amacakuri mu mitima yawe, urumva uzarijyamo? Uwiteka ari kuvugana nawe. Niba umuntu yaraguhemukiye mubabarire, niba umuntu yarakubabaje mubabarire, kuko Uwiteka muri za mbabazi agiye kukuzanira umugisha. Amen. Tango nesta kita la bone kita ste bone ansi. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Imana mbonye iza guca inzira. Yego. Abantu bari mu bihugu byo hanze,
hari abantu bari bafite ibibazo bikomeye bahangayitse bari gusengera ibyifuzo hari kimana ikoze imana ishimwe cyane hari kimana ikoze kuko mbonye ari abo bantu ari abo mu bihugu by'ibiyaga ajya si babyita mu biyaga bigari yego urumva imana hari kije gukora wenda ku ruhande rumwe wenda dusa nk'abagana ku musozo nifuza ko nagira icyo nkubaza kuri ku kintu wavuze kigenaye n'umukwabo ugiye kuba haba no muri mu bapase cyangwa se mu imu w'Imana uyu mukwabo ugamije iki ugameze ko habaho kongera kwisubiraho kw'abantu kuko Imana ntabwo inejejwe ntabwo ifite umunezero wo kurimbura abantu cyangwa kwica abantu ahubwo Imana ikishaka nuko abantu bigishiriza muri wa mukwabo bagahindukira abatazahindukira bazapfa abazahindukira abo ngabo abazahindukira abo ngabo Imana izabagirira imbabazi uwo mukwabo Imana ije gukoresha ni umukwabo wo kugira ngo abantu bongere ibashyiremo imitima mishya kuko iyo yari yarabashyizemo yaranduye yamaze kwandura nibwo abantu bazagaruka bakongera bagasenga Imana hari abantu benshi bibagiye gusenga hari abantu bibiriye bagahaga bibagirwa gusenga Imana ibaho umugisha nicyo niyo ntego yo kugira ngo Imana ikoreshe uwo mukwawe na hano kuri YouTube no mu buzima busanzwe uwiteka ni uwo mukwawe ugiye kuza nicyo abantu bakwiriye gukora wenda dusanga bagana ku musozo ubutumwa bwose muri rusange wagiye ugarukaho nicyo abantu bakwiriye gukora damo ikintu abantu bakwiriye gukora bashyire hamwe yego urumva hari umurindi byarimye ngo ngabashyize hamwe ngo Imana irabasanga urumva Imana nibashyire hamwe nako nibashyire hamwe Imana izabasanga kandi kindi ibi Imana ikumbuye bya bihe basengaga bari mu mwuka ntabwo bakibikora rero Imana irashaka ko twongera tugasenga tukajya ku rufatiro aho Imana idushaka kuko abantu benshi baretse Imana abantu benshi baretse Imana ngo hari ababavuze nabi ngo hari ababambuye ngo hari ababageze ute ngo barahemukiye ngo bazamuye abantu ngo barabareka urumva ibyo ntibere kubyitaho ngo uwiteka ari kuvuga ngo nibagire ibyifuzo cyo kujya mu ijuru bagire icyifuzo cyo gukumbura ijuru kuko inahasi iwacu twebwe turacumbitse Imana ibahe umugisha yego reka tugushimire cyane rero kandi dushimira n'abantu bose babanye natwe tubabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka wifuza kuvugana n'umukozi w'Imana Ferdinand nimero wenda yazitubwira ubundi tugasoza n'isengesho tubabwire ngo turakunda igitekerezo cyawe kiba gikenewe cyane kubyumva kandi turushaho gusenga witika kugira ngo akomeze atwihishurire amen nimero yanjye ni 0788 970831 nimero zanjye 0788 970831 izo nimero uzibuzeho wamamagara kuza madamu 0783 1 4 3 1 4 3 1 wanshaka ukambona Imana ibahe umugisha kansoze nsengera abantu Mana data twese uri mu ijuru uri Imana ivuga uri Imana ishoboye byose ubutumwa wampaye ndabutambukije ngaho data twese mwiza rengera ubwoko bwawe tubabarire ibyo tuvuga n'ibyo dutekereza babazi zawe ziganze wemeye guca bugufi mubabarire wemeye ugize umutima umenetse mubabarire imbaraga y'ijuru reke mugote imbaraga zawe zikomeye reka zibatindeho kandi ngo zawe zijye gusenyuka wongere uzubake kandi uwiteka n'ukuri uha umugisha wese n'ukuri umuntu uzakurikira ikiganiro kandi ubuzima yari arimo buhinduke guhera kuri isaha kandi uwiteka mwami Imana intambara yo kurwana uzimurwanire guhera kuri isaha urakoze kuri Imana ikomeye urakoze kuri rubasha ganza kandi utegeke mu izina rya Yesu Kristo amen.